Nshuti bene data uyu mwanya nanone reka tuyishime kuko niyo itwemereye kugeza iki gihe tugihumeka kandi imbabazi z'Imana yacu nizo zituma tudashiraho reka tuyishimire ko rero turiho ku bwayo reka tugaragarize isi n'ijuru ko natwe twanyuzwe n'umurimo Imana yadukoreye binyuze mu rukundo rwayo rwagaragariye Karuvari kugira ngo dukizwe kandi tugire ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Ntabwo dukwiriye kuba abadashima. Kandi gushima Imana ntabwo hari icyo biyongerera ku bumana bwayo, ariko natwe dukwiriye kunyurwa. Ndetse tukabihamisha imitima n'iminwa yacu ko twanyuzwe n'icyo Kristo yadukoreye. Imana icyo yagomba gukora cyose yaragikoze ku bwawe nanjye. Uyu munsi kubura ubugingo ni amahitamo y'umuntu, ntabwo biri mu mpamvu y'Imana. Yewe na Satani ubwe wigize nk'intare izerera mu isi ngo iconshomere ibintu bisiribange, nawe ubwe nta bushobozi agifite imbere y'igitambo cya Yesu yatanze kubwo abari mu isi. Ubwo bushobozi ngo bakibufite bwabuze umuntu ubugingo buhoraho. Umuntu yahawe umudendezo utangaje, nubwo isi irimo gukoresha imbaraga nyinshi ngo yambure umuntu umudendezo ijuru ryamuhaye, ariko umuntu wenyine niwe ushobora kugambanira umudendezo we. Iyo Bibiliya ivuze ngo shyize ubugingo n'upfa imbere ngo uhitemo, mbega umudendezo Imana yaduhaye, ntabwo iduhatira agakiza kayo ariko irahendahenda. Satani nubwo yagaragara nk'uhatira abantu kureka Imana, ariko nta bubasha yagira. Iyaba yari abufite, abagiye bazira ijambo ry'Imana mu mateka, ibikangisho bashyize imbere baba baravuze bati turashize, reka twemere inama ya Satani. Ariko babihamishije no kuva mu mubiri bakiringiye Uwiteka. Uko kwizera, uko gukoresha umudendezo neza, uko guhitamo kwacu kandi kutanyuranije n'ijambo ry'Imana, gukomereho ngukomereho. Turimo turinjira mu isaha isi yose mu bubasha bwayo, na Satani wigize umuyobozi w'isi bagiye guhatira abantu kunyuranya n'umutimanama. Kandi aho ngaho Imana izemera ko biba kugira ngo nanone abemera guhitamo Imana data wa twese babihamishe guhamiriza abatuye isi ngo uwo twahisemo n'uwo kwizerwa, kandi n'ubwo twabizira Yesu niwe kuzuka n'ubugingo. Bibiliya ivuga ngo hari wapfapfira mu mwana. Erega mu mwana hari ubugingo, kandi ubwo bugingo ni ubugingo buzima. Wowe nanjye rero dukeneye kuba mu ruhande rw'Imana kuko nayo yahisemo kuba mu ruhande rwacu. Tugiye kugana ikicyo kivango umubembe udashobora gukira. Umubembe udashobora gukira. Uwo ninde? Reka dushime Imana. Data wa twese Mana yacu, tugushimiye ko waduhaye ijambo ryuzuye. Tugushimiye ko Umwuka Wera yaje ari mwarimu, ari umwigisha, uje kutuyobora mu kuri kose, uje gufata ku byawe akabiduha. Uduhe kwakirana umutima wizera ijambo ryawe, kandi uduhishurire ibanga ry'agakiza no kuzimira kwacu bisobanuke mu izina rya Yesu. Gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya gatanu, ibya Namani umugaba w'Isiriya w'umubembe. Umubembe udashobora gukira ninde? Murongo wa mbere, Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'Isiriya yari umutoni kuri shebuja, kandi yari umunyacyubahiro kuko ari we Uwiteka aheshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari, ariko yari umubembe. Ndagira ngo igihe turimo twumva aya magambo tugendane
n'ijambo ku ijambo uko ijambo ry'Imana ribivuga. Bwa mbere, igihugu cya Israheli cyari igihugu kitarusha ibindi ubutunzi. N'uyu munsi ntabwo ari cyo gikize rwose kurenza ibindi. Ariko kuki cyahoraga mu ntambara? Kuki cyatuzaga gake ubundi zigahaguruka? Kuva bava mu Egiputa kugera bagera mu gihugu cy'isezerano, ntibigeze bagira igihe cyo gutuza kuba mu rugamba. Ari urwo bikururiye kubera kureka Imana, cyangwa se ari zabaga zibashotoweho nta ruhare babigizemo. Ariko nanone ndagira ngo nkubwire kuri aya magambo ngo ibyo kuba mu bibazo nibyo bifasha abana b'Imana kuba maso no kuba imbere y'Imana kurenza ibyo abantu bibwira ngo ni umutekano. Ariko ni iyihe mpamvu wakwibaza yatumaga Israheli n'uyu munsi uhora mu bibazo? Icya mbere ni uko aribo babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Erega Israheli by'umwihariko umurwa mukuru wa Yerusalemu, aho niho hari icyicaro cy'Uwiteka, kandi uwashoje intambara mu ijuru, Igihe cy'12:7, wakomeza uwashoje intambara mu ijuru akayitsindwa, yaje kuyikomereza mu isi ku ishyanga cyangwa se ku bwoko bw'Imana. Kuki abantu baguwe neza bari mu cyaha? None se Satani abahora iki? Kuki abantu b'Imana aribo bazutaguzwa n'ibibazo nk'aho aribo bari ku isi yacumuye bonyine? Bibiliya irabivuga. Harimo n'abantu b'Imana bagiye bibaza icyo kibazo nk'uko nawe wakibaza. Kuki abanyabyaha bateye bakamira nk'igiti cyiza bakaba bameze neza? Erega Imana ni Imana, ntabwo ari umuntu. Uyu mwanya nawe ni wakira Yesu Kristo mu bugingo bwawe, ntabwo ari iterabwoba. Uzaba mu bibazo bishingiye ko wakiriye. Itangiriro 3:15, nzashyira urwangano hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'urubyaro rwawe n'urwo, uzakomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Intambara yatangiriye mu ijuru. Satani ntagifite ububasha bujyayo, arayishoza ku basigaye mu ruhande rwe. Yesu yabivuze neza ati mwisi mwurana umubabaro atariko nimuhumure nanesheje isi. Iyo ntsinzi Yesu ntabwo yayijyanye mu ijuru, ni yawe. Niwemera kuyikoresha, niwemera gukorana nayo, niwakira ubuntu bw'Imana mu mutima wawe, witega ibibazo. Ariko Uwiteka wabwiye Aburahamu ati ningenga bigukingira, witinya ningenga bigukingira. Iryo sezerano rirabi ryawe uyu munsi ndetse n'iteka ryose, hakurikijwe iterambere n'amajyambere uzakomeza kugirana n'Imana. Siriya rero kugaba igitero mu Israheli nta kindi cyabaga kibiteye. Satani yashatse gutsiratsiza iryo shyanga ngo arimbare ku isi, kuko ubuhanuzi bwa Mesiya, intare yo mu muryango wa Yuda, ntabwo ari intare yo mu muryango wa Siriya, niho yagombaga guturuka. Uwasezeranywe mu Itangiriro 3:15, uwo wagombaga kuza gucungura abari mu isi, yagomba kuboneka mu muryango wa Israheli, kwa Aburahamu, Isaka na Yakobo. Ndagira ngo rero tuhumve neza, Siriya gutera Israheli, ubyumvire kuri uwo murongo. Ikidahari ni nabwo kiba gihari. Satani ikibazo turi twibwibaza, mbese yarwanya Satani? Namani umugabo w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja, kandi yari umunyacyubahiro, kuko ari we Uwiteka yaheshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari. Iyo haje ijambo ngo ariko, haba hagiye kuba impinduka zikomeye, yewe no kubyavuzwe. Yari umubembe, nyamara reba umurimo Imana yamukoreshaga.
ni bibiliya ibivuze. Reba umurimo umwami wa Siriya yamukoreshaga. Yari intwari koko, yewe yakoze ibyo ashoboye mu gihe cye no mu mbaraga yari afite nk'umuntu, ariko yari umubembe. Kuki yari umubembe akaguma mu kazi? Abandi babembe bo muri Isiraheli, iyo umuntu yabembaga, yewe kabone ibibembe biramutse bihangaye no gufata umwami, igisubizo yatangaga inkoni akarekura agakurwa mu bantu, akagenda atangaza ngo ndahumanye ndahumanye, ndabembye ndabembye. Ariko uyu nguyu inyungu z'abamukoreshaga, ndavuga umwami wa Siriya, zatumye yakwihanganira ibibembe aho kugira ngo ahombe inyungu z'ibyo yamwinjirizaga. Shuti mwene data, uyu nguyu wishyire mu mwanya we, utamushakira mu babembe b'abanebwe, utamushakira mu babembe b'indorerezi. Ubu ngubu mu itorero hari abantu bameze nk'agatoki ka gatandatu kitwa gahera. Ako gatoki niyo wagwa uzi kugwa gute ntiwakagwira, nikajya kagira imirimo gakora. Abagafite muze kureba imyaka mukamaranye muvuge muti kakoze uyu murimo. Ntabwo ashobora gufasha izino kikuyora amazi, yewe ushatse kwishima ari ahantu hakubabaza ntacyo kakumarira. Nyamara karakonsoma gusa mu itoro hari abantu batameze nka Namani, bari aho gusa badashaka kugira icyo bakora. Njye ndijyanira n'abari mu mirimo, ndimo ndagendana n'abari mu kazi kandi bagakora rwose. Yewe ingendo twarazigenze, amahanga twayagezemo, twarabwirije, twararirimbye, twarayoboye, n'ubu biracyakomeje gukorwa. Ariko ikibazo, yari umubembe Namani. Icyami ibyo bibembe ukabyumvira ku murongo muzima, ibibembe aho bifashe harapfa, harapfa. Ntabwo aho ikibembe gifashe haba kirya umuntu, oya, amaraso aravura akuma, uruhu rugahinduka urutare, ntawaharya urwara. Muri Yohana 13 umungu w'umunani aravanga umwuka naza azatsinda bise, aratsinda abantu batumva. Ikibembe aho gifashe kirahafunga, aho cyafashe washyize mu ziko ntabwo wakumva umuriro. Satani akimara gucumuza Adamu, ubwonko bwa mwene muntu bwajemo ikinya, iby'Imana biravugwa, abantu bagatangira kumva ngo wumvise uko ashaka kuvuga, ngo nitwashaka kurengurizaho, ngo ariko nitwebwe aho urabwira. Naho ni ibibembe byamaze kwangiza ubwonko, nshuti, na ukwanga ubwo nababwiriza n'umuntu nanazi tuzanye hehe. Ariko ibibembe aho bifashe ntabwo uhongera kumva, kandi ntabwo bibuza umuntu gukora. Wumve nawe ikibazo, Namani yarimbanyije, yewe Bibiliya yavuzemo n'ikidasanzwe ngo niwe Uwiteka yaheshaga Abasiriya kunesha. Niko ye, ibyawe ni bizima. Icyo gihe Abasiriya bajya gutabara bakarema imitwe y'abanyazi, buke bajya mu gihugu cya Isiraheli banyaga y'umukobwa muto aba umuja wo muka Namani. Buke umuja abwira nyirabuja ati, icyama databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya yamukiza ibibembe. Reka dushimire Imana ko uyu munsi nubwo insengero ziriho ari nyinshi, nubwo amadini yabaye menshi, ariko nabo barabizi ko hari ubwoko bwahawe umugisha, barabizi ko hari itorero ryarikijwe ibyavuzwe n'Uwiteka. Ikibazo kirimo gusa ni ikibazo cy'ifaranga. Abanyarwanda baca umugani ngo ahinda yaririye ururimi ruracika, niyo mpamvu hari ibitavugwa. Aho inda yaririye ururimi ruracika, wavuga iki? Ngiki iki kibazo dufite. Hari ubwoko bufite ibyavuzwe n'Imana butareka kuvuga nubwo abandi bacicika. Uwo ni Pawulo abibwiye Abaroma,
ati abanyamahanga tubarusha iki? Ati tubarusha muri byose. Ati icya mbere gikomeye ni uko twe twabikijwe ibyavuzwe n'Uwiteka. Isirayeli niyo yari ifite abahanuzi, Isirayeli niyo yari ifite isezerano, Isirayeli niyo yagomba guturukamo umukiza, Isirayeli niyo nkomoko ya Bibiliya, Isirayeli niyo Imana yavuze ngo ngiye kuvana umwana wanjye mu Egiputa mu gihugu cy'isezerano, niwe Imana yanyujije mu nyanja imunyuza muri Yorodani, niwe Imana yahaye amategeko icumi ku musozi w'Isinayi, ibaha n'amategeko y'imihango y'ubuturo bwera. Wowe ufite iki? Wowe ufite iki mu mutima wawe? Harimo iki? Hagombye kuba harimo isanduku y'isezerano irimo amategeko y'Imana ukigisha ngo yavuyeho. None uri indaya. Niba wigisha ko yavuyeho kucyubwiriza, waretse abantu bakaba gutyo. Bibiliya ivuga ngo amategeko atari icyaha kiba gipfuye. Abantu bafite ikibazo, wavugishije ukuri ukishyira mu biganza by'Imana ikishingira ahazaza hawe aho kuba uceceka ugongana na Bibiliya. Baratera batera Isiraheli, kandi n'uyu munsi Isiraheli irimo iraterwa. Hari abantu babona ibibera mu itoro byacitse bagakuka umutima. Oya, reka bihabe. Ni uko ariho hari ibyavuzwe n'Imana. Ahandi se haba iki? Se nawe byakire mu mutima wawe urebe, cyangwa ubyakire n'umuryango wawe urebe ko hataboneka ibibazo. Nyamara aho ibibazo biri niho Uwiteka aba afite igisubizo. Namani ajya kubwira shebuja iby'umuja waturutse mu gihugu cya Isirayeli yavuze, aho kugira ngo yumve ijambo ry'Imana rivuzwe, hajya guca muri gahunda umugabo umwami wa Isirayeli kumumarira iki? Ariko ibyo nibyo bita gahunda. Namani umurongo wa kane, Namani ajya kubwira shebuja iby'umuja waturutse mu gihugu cya Isirayeli yavuze. Uyu mwana w'umukobwa yaranyazwe, ariko ntabwo umutima wigeze unyagwa. Yagumye mu buntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana bujyana nawe bumwambutse umupaka wa Isirayeli bumugeza muri Siriya, akomeza gushinga ibirindiro ku Mana imuha umugisha igiye kumukoresha iki Isirayeli yagomba gukora iyitemera kunyagwa. Nutagira icyo ukora iruhande rwawe hari uzagikora. Nutakira umugisha w'Imana iruhande rwawe hari uzawakira. Nutumvira Imana iruhande rwawe hari uzayumvira. Nuko umwami wa Siriya abyumvise abwira Namani ati, murongo wa gatanu, haguruka ugende nanjye ndandikira umwami wa Isirayeli urwandiko. Namani aherako aragenda ajyana itarani z'ifeza cumi n'ibice by'izabu ibihumbi bitandatu n'imyambaro yo gukuranwa icumi. Nuko ashyira umwami wa Isirayeli urwo rwandiko rwari rwanditsemo ngo, nuko rero urwo rwandiko nirukugeraho mwoherereje umugaragu wanjye Namani ngo umukize ibi bibembe. Ubu buyobe buratangiye. Imana ikavuga, abantu bakibwira ukundi. Uko abantu bibwira ni ukuhe? Ntabwo kwizera ijambo ry'Imana bigira amarangamutima. Umwana aravuze kandi n'Imana imuvugiyemo, ariko kugira ngo Namani avuge ngo ndahagurutse ngiye koko i Samariya aho yambwiye hari umuhanuzi wabasha kunyira kunyiza, ibyo biramunanira. Bimunaniye ntiyanarekeraho, aragenda abikoza shebuja. Iyo ni gahunda nakitwaye. Umwami nawe ati ubwo ari mu Isirayeli ni umwami ukiza, biba hehe? Nihe byabaye? Ni ryari? Agakiza kari ku Mana, kari ku Mana. Uduhagarara imbere nawe nakakira ni byiza, ariko ntabwo gashingiraho, kari ku Mana yonyine. Umwami yandikiye mugenzi we ati nyiriza uwo mugaragu yari afite n'ijambo ryo kuvuga, kuko Namani niwe wayoboye igitero cyanesheje Isirayeli, none aranga kumukiza baragaruka. Ubwoba buraza. Murongo wa kabiri, umwami w'Abisirayeli amaze gusoma urwo rwandiko ashishimura imyenda, yaravuga ati ariko uwo mugabo kunyoherereza umuntu ngo muvure ibibembe ni njye Mana yica kandi kabeshaho? Nuko nimubitekereze ndabinginze umenye ko ari ukunyendereza. Arimo aranshotora ngo agaruke. Umwami
hari igihe abakiri batoya barebera kwizera mu bantu bababwiriza ti buri ubwo yabwirije cyane buri afite no kwizera cyane uzabuyobye nubitekereza utyo nubona umuyobozi w'itoro ryawe cyangwa w'idini yawe ari ugenda imbere yawe kenshi nuzamureberemo kwizera habasha kuba umunyarinye hanyuma yabo ahagarara imbere umukobwa Mariya yarizeye Zakariya biramugora Zakariya ajya gusaba ibimenyetso ari umutambyi mukuru Mariya ati ibyo uvuze binkorerweho hari igihe abantu babona kwizera mu bantu bitewe n'igihagararo ijwi ryiza kwitanga cyane oya cyangwa se aho abwiriza abantu bakitanga ari benshi wiharebera umwami wa Isiraheli ati murabe mureba imyenda arayishishimura gushishimura imyenda cyari ikibazo gishobora gutuma umwami cyangwa umutambyi ajyana n'imyenda ashishimuye nuko Elisa murongo wa munani umuntu w'Imana yumvise ko umwami w'Abisirayeli yashishimuye imyenda ye amutuma ati niki gitumye ushishimura imyenda yawe mureka sange aramenya ko mu Isirayeli harimo umuhanuzi uba bahantu b'Imana benshi bararakariwe barimo barashinjwa ibyo badakora barimo baratekerezwa nabi nyamara imigisha iri ku isi nuko isi ikiriho abanditse mu gitabo cy'ubugingo abanyabyaha bazabimenya abo bafataga ko ntacyo bamaze ubwo Imana izabivuze ngo birarangiye isi zagurwa n'amahano atigeze agurwa mu mateka y'isi kuko uko abantu bagenda barakarira abantu b'Imana babafungira ubuzima uko isi zagenda ifungira ubuzima abantu b'Imana niko Imana izagenda ifunga imigisha yo ku isi Elisa ati mumurekaze aramenya ko mu isi hari Imana umva rero umuntu w'Imana ntabwo ahisha kwizera kwe ariko na nubwo akurwanisha abantu b'Imana barahari nuko Namani arazazana n'amafarashi ye n'amagare ibyo ni iterabwoba ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa Elisa herako amutuma ati genda wiyuhagire muri Yorodani karindwi umubiri urasubira uko wari uri na uzaba uhumanutse reba umugaba mukuru w'ingabo nawe murebe mu cyubahiro cye n'abasirikare bamurinda n'ibikoresho bikomeye ahagarara hafi y'inzu ya Elisa umwami we yamaze kuva kumukayira imyenda yashishimuye ngo ntabwo abasha kugira uwo akiza kandi koko nawe yakiza agakiza kari mu Mana ibi birembe naho bitaniye n'amateka yacu muri Adamu uhereye mu bworo bw'ikirenge ukagira mu mutwe na hazima niyo mpamvu twumva ibintu nabi abantu kugira ngo bumvire umurongo w'agakiza mu gakiza bawumvira ku murongo w'idini ikisho cyatambuka ngumva nawe ngumva umva si bibiliya ibivuga ushaka ukuntu wahuza ibyanditswe byera no mu bugingo bwawe urebera ikibazo mu bugingo bwawe wikirebera ku idini utarabaho ryari rihari n'igihe uzaba utariho rizabaho ariko hari igihe rizasoza manda riragushyingira ariko nijya kubuza gusenya rirakubatiza ariko nijya kunesheza icyaha yewe rizana gushyingwa ariko nijya kuzura Yesu niwe kuzuka n'ubugingo nagundi agakiza kabonerwamo narindi zina twahaye mu isi dukizwamo keretse ibyo wamanitswe ku musaraba ziri ibyaha by'abisi agatangaza ku musaraba ngo birarangiye iyo birarangiye yumvire mu mutima wawe huza ikibazo cya Namani nawe numara kugishakira mu bugingo bwawe ikigiye gukorerwa Namani kiragukorerwa Elisa ntiyigeze asohoka buryo ariko n'abantu b'Imana bituriza bagaceceka kuko bari barize guca bugufi abatabizi bakagira ngo burya ntabwo bari kumwe n'Imana ikomeye amutuma ati mumubwira agende amanuke hasi muri Yorodani ajye kwibira ntabwo ari kubatiza ugahanga kwibira karindwi kuki yakoresheje karindwi itangira igice cya kabiri umurongo wa mbere ukamanuka ukagira wa gatatu mu minsi itandatu Imana yarakoze irarema umunsi wa karindwi urawezi uha umugisha nubwo abantu batawemera ariko ntabwo wabayeho ku bw'abantu mu itangira uzawubonamo
mu kuvuza ubonamo mu gutega kwa kabiri muri Zaburi mu Baroma mu Bagalatiya mu byahishuwe muri Yeremiya muri Ezekeri mu migani muri Nahumu muri Habakuki muri Zakariya uzabigenza ute andika Bibiliya yawe nimba wabishobora nimba utabishoboye rero nimusanga amateko y'Imana ibihamya nimba utavuga ibihonye n'iryo jambo namuseke uzabatambikira cyo ni ijambo ry'Imana ribivuga emera bibiri guhindure umubembe udashobora gukira ninde NAMANI ntabwo yabyemeye ubwa mbere agize ubuyobe bwo gushakira agakiza mu buyobozi ajya kubwira umwami wa Siriya umwami wa Siriya ajya muri gahunda yandikira umwami mugenzi we bisoza NAMANI adakize none umukiza ntabwo izina rye bigaragara muri gahunda ikomeye ariko niwe Imana ifiteho igisubizo abakereswa reka mbabwire bavandimwe twirebera abantu mu mwanya barimo tubarebere nimba bubaha Imana Elisa amubwira ngo manuka ntabwo yasohotse ngo amusuhuze oya mukubitira isaha ruti oya mumubwire ngo najye mu gishanga muri Yorodani ajye kwibira karindwi ntabwo yajyanye n'abadiyakoni bamuhanagura ntabwo hateguwe ibimwakira namara kubatizwa oya kaburiya niwo murongo yari agiyeho NAMANI ararakara arivumbura ahindukiza igare abwira abasirikare bati dutahe nahoze ngira ngo ari busohoka ahagarare atakambira izina ry'Uwiteka Imana ye arembarembye n'intoki hejuru y'irembe ngo anyize mbese inzuzi z'i Damasiko abana na Fapa niziruta ubwiza amazi yose y'ubwiseheri sinabasha kuziyuhagiramo ngo mumanuke nuko arahindukira agenda arakaye iyagenda ntabwo Imana igira amaranga mutima yadukunze urukundo ruhoraho ariko abirengagiza ukuri kw'ijambo ry'Imana gusenga kwabo nabo ni ikizira mu maso y'Uwiteka arahindukira ararakara muri siya bari bafite za pisine nziza abami bogagamo ariko ntabwo amazi yo muri siya yakiza oya amadini yose afite ibibwirizwa byiza cyane ariko hari ikibwirizwa kitahindura ubugingo hari icyo badafite kitahindura ubugingo kuko kitarimo ukuri kose kw'ijambo ry'Imana iyo ukuri kose kutarimo rero ikibazo kiba gihari murongo wa 13 igice cya 5 cy'igitabo cya kabiri cy'abami abagaragu be baramwegera baramubwira bati data iyabo umuhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye nubo wakoze nubo wagikoze nkanswe kukubwira ngo iyo uhagira uhumanuke mwuka wera muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira ubu NAMANI yarashatse gukora ibya kamere n'uburakari yari yaravugaga ati ndahita ngaruka nere mbarimbure bose kuko nabanze kunyiza mwuka wera amucisha bugufi ngo ataguma kurwanya iby'Imana urugendo yagenze imirimo yakoze byasoje nacyo imumariye none haje agakiza kubw'ubuntu nako agiye kukanga abagaragwa abasirikare batoya n'ijwi ryoroheje baramubwira bati genda buhoro wirakara oroshya amahane nguko kumuka wera agendera umutima w'umunyabyaha wabaye akahebwe ukamumenyesha ko afite ikibazo kiruta n'icyabo yabwirizaga nuko kurwana birahagarara kwira kurakara birahagarara uburakari bw'abarakare buzakomeza kubaho igihe bazaba batumvira umwuka wera murongo wa 14 nuko aramanuka yibira muri Yorodani karindwi nk'uko uwo muntu w'Imana yari yamutegetse uwo mwanya umubiri w'uhinduka nk'uw'umwana muto arahumanuka karindwi nicyuzuye iminsi itatu mujye mukora ariko wa karindwi ni isabato y'Uwiteka Imana kandi ni ikimenyetso hagati y'Imana n'ubwoko bwayo niko Ezekiyeli atubwira kandi sezikeye n'ijambo ry'Imana ni ikimenyetso hagati yawe n'ubwoko bwayo none wowe ikibazo ufite ni ikihe uremera ukuri cyangwa uraguhakana uzahora ufite amakimbirane mu mutima wawe uyoberwa impamvu guhinduka bitabaho uyoberwa impamvu ubwiriza ibitagera kundi bayo umutima naho hari ukuri wirengagije kandi hari ababembe benshi cyane badashaka guhinduka genda wiyuhagire ibibembe bizirana n'amazi mu buzima bwabyo
kubera ko bihindura umubiri igikubati bikorana n'ahantu humutse. None kubwira ngo njya mu mazi, inshuro ya mbere byatangiye kunywa, iya kabiri biratangira biratema, iya gatatu biramurya cyane, kugeza ku ya karindwi. Nyamara bahanuzi n'abami, page 228, abagaragu ba Namani baramwinginze kugira ngo akore ibyo Elisa ategetse. Baramubwira bati, data, iyaba uwo muhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye n'uwo wagikoze, mwanzwe kubwira ngo iyuhagire uhumanuke. Uwize ukwizera kwa Namani kwaragiragizwaga muri icyo gihe, ariko ubwibone bwarwaniraga gutegeka, nyamara kwizera kwaratsinze, maze wa musiriya wishyiraga hejuru areka ubwibone bw'umutima we, bityo aca bugufi yumvira ubushake bw'Uwiteka bwari bwahishuwe. Nuko yibira karindwi muri Yorodani nk'uko umuntu w'Imana yari yamutegetse, kandi ukwizera kwe kwarakomejwe. Uwo mwanya umubiri we uhinduka nk'umwana muto arahumanuka. Shuti muvandimwe, ubwibone bwe butuma abantu batakira agakiza burarikoze. Aca bugufi, ca bugufi icyubahiro n'icy'Imana, nubwo wabuhembwanga n'iki, ubembye ntacyo byakumarira. Ingendo wagira, ingufu wakoresha, ndagira umubwire ngo ubuntu bw'Imana budakoreye mu mutima wawe uracyafite ikibazo. Kandi abantu benshi banga kwakira ubuntu bw'Imana atari uko babuyobewe, ahubwo baribaza ngo ubuse nimbwakira sinagira ibintu momba cyangwa inshuti zamvaho. Ibyiza ni ukubura ubugingo. Namani arakira, amaze gukira agaruka kuri Elisa ngo aje kumushimira, amuzaniye n'impano. Nyamara aje no kumuha ubuhamya bw'ibyamubayeho. Murongo wa 15, hanyuma agarukana n'abantu be bose kuri uwo muntu w'Imana, araza amuhagarara imbere aramubwira ati, noneho menye ko nta yindi mana iriho mu isi yose keretse mu Isiraheli, none ndakwinginze enda ingororano y'umugaragu wawe. Elisa amusubiza ati, nkurahiye Uwiteka uraho nkorera nta kintu cyose ndi bwakire. Aramugomera kugira ngo agende, ariko undi aranga. Bangahe bashyize mu murimo w'Imana inyungu zabo aho gushyira imbere imitima igiye kurimbuka? Ni bangahe ko ari benshi? Murongo wa 20 w'igice cya 5 igitabo cya 2 cy'Abami. Ariko Gihazi umugaragu wa Elisa umuntu w'Imana aribwira ati, ko databuja yagiriye Namani uwo musiriya ubuntu niyakira ituro yamutuye, ndahiye Uwiteka Imana nzima, ndiruka mufate ngira icyo mwiyakira. Nuko Gihazi akurikira Namani, Namani abonye umukurikiye yiruka ava mu igare rye aramusanganira, arabaza ati, ni amahoro? Nawe ati, ni amahoro databuja. Databuja arantumye ngo aka kanya haje abagaragu babiri, abahungu babiri b'abana b'abahanuzi baturutse mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu, ngo arakwinginze ngo ubamuhere itanu z'ifeza n'imyambaro yo gukuranwa ibiri. Nuko Namani aribwira ati, emera ujyane italanto ebyiri. Niko kumuhata amuhambirira italanto n'ifeza ebyiri mu isaho ebyiri hamwe n'imyambaro yo gukuranwa ibiri, abikora abagaragu be babiri barabyikorera bajya imbere ya Gihazi. Babigejeje ku musozo w'iwabo cyangwa se ku musozi w'iwabo, arabibaka abishyira mu nzu arabasezerera baragenda. Hanyuma araza ahagara imbere ya shebuja Elisa aramaze ati, uturutse he Gihazi? Undi ati, umugaragu wawe naho nagiye. Aramubwira ati, umutima wanjye wajyanye nawe ubwo wa mugabo yahindukiraga akava ku igare rye akaza kugusanganira. Mbese iki ni igihe cyo kwakira ifeza n'imyambaro n'inzerayo n'inzaribu n'intama n'inka n'abagaragu n'abaja? Nuko ibibembe bya Namani bizakomaho no ku rubyaro rwawe iteka ryose. Maze amuva imbere ahinduka umubembe yera nk'urubura. Ngiye kubaza ikibazo, ko
Namani akiriye mu mazi yo mu Isiraheli gihazi kwaya amazi ya Yorodani yazi. Uratekereza ko nawe agiye akibira karindwi muri Yorodani aho Namani yibiye nawe yakira? Urabitekereza ute? Kuki udakira? Nuko mwise na Yorodani hari, nuko na muti womora Igereyadi hari, nuko na Bibiliya n'ibirenze Bibiliya ufite iwawe, ibibembe bidashobora gukira. Nibyo abica ibintu babishaka, nibyo badaca bugufi bagashaka kurwanya iby'Imana mu mitima ariko ku munwa bagasa nk'ababivuga. Gihazi aragiye. Ese Gihazi n'ubwa mbere akora umurimo? Elisa yigeze kumutuma ati genda dore uriya mugore afite ikibazo, umwana we ngo avuye mu mubiri, ihute. Gihazi yafashe inkoni ariruka cyane, ariruka rwose yinjira mu nzu n'umwete. Gihazi umva ingendo yazikoze amavuna yarakoze. Gihazi yararirimbye ahantu hose, yarayoboye hafi na kure, ariko Gihazi apfana ibibembe. Uzi kuburira umugisha abandi bawuboneye? Wagisubije ute? Gihazi nawe yajya muri Yorodani uribwira ko ari gukira? Ndakurahiye, tangazo ryavuye ku muntu w'Imana n'iryari kumwemera ko akira. Kwica ibintu nkana ukanyura ku bushake, ukanyuranya n'ubushake bw'Imana ubizi, wagira imbere y'abantu ukabajijisha kandi mu mutima wawe ubabwira ibyo utizera. Ishyano riraje, hagiye kuba ingorane. Gihazi aragenda, yakoze umurimo. Gihazi yagiye kuzura nubwo byanze, ariko yari yagiye. Ibibwirizwa bitazura abantu ngo bahinduke ibyaremwe bishya, bidahesha abantu kubyarwa ubwa kabiri, biraterwa n'iki? Benshi mu babibwiriza nabwo bona ababembe. Uzacyumve neza, yaje gutahurwa umuntu w'Imana ati nyamara umutima wanjye wajyanye nawe. Abonye ko yafashwe, nawe bibiri twereka ko yigeze asaba imbabazi, abihishana n'umuryango we. Aramaze ikibazo ati mbese iki ni igihe cyo kwakira ifeza n'imyambaro n'inzera yo n'inzabibu n'intama n'inka n'abagaragu n'abaja? Ubu benshi cyane, benshi cyane babeshejwe mu murimo n'ifaranga, ntibakiheshejwe n'ubuntu bw'Imana bukorera mu mutima. Ariko nanone bayirisa barahari, bavuga bati nabyo twakira, inshingano yacu ni ukubwiriza ubutumwa abantu bagakira. Hari n'abandi bavuga bati ariko se ubu ngubu byashoboka bite yuko umuntu yakizwa agakizwa kuko atari twe twamubwirije? Oya, bwiriza ijambo ry'Imana abantu baryakire, niba ataryakira inshingano yawe uba wayirangije. Ntabwo ari twe duhindura, twe turasohora imbuto tukabiba. Nyir'umurima ni ugomba kumenya urubuto rwaje ngo yabibwemo. Ariko sabirengagiza ukuri bizagenda gute? Iyo usomye igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya karindwi umurongo wa munani, uzahabona ababembe. Ababembe bavuze bati ibi ntabwo bishoboka, ni ugupfa no gupfa, tugende tujye mu rugerero turebe ko baduha, nibaduha turarya, nibataduha batwice birangire. Nyamara baragiye. Nusoma neza ku murongo wa gatatu, amagambo banziza uwo murongo wa gatatu, ababembe bagarukanira abandi inkuru y'agakiza. Ariko baza kugira ngo ababembe bazane inkuru y'agakiza, ari ababembe. Urumva ikibazo ukuntu gikomeye? Bazane inkuru y'agakiza, niko byagenze. Baragiye basanga urugerero rw'abatese rwagiye kera, basize ibintu byinshi bararya, banje bavugana bati Uwiteka yaduhana tutagiye kubwira bagenzi bacu ko hari ibyo kurya byabonetse. Urajyana umutsima we wawuriyeho? Reba ko nta kibembe kiri mu bwonko gituma iby'Imana bidafutuka ngo bisobanukire umutima, kandi birahari. Ubirebere ku murongo muzima, ababembe bazana inkuru. Murongo wa munani,
igitabo gice cya kabiri igitabo cya kabiri cy'abami. Nuko bebembe bagira aho urugerero rutangirira, binjira mu ihema rimwe, bararya baranywa, bakuramo ifeza n'izahabu n'imyambaro, baragenda barabihisha, baragaruka, binjira muri indi hema, bakuramo ibindi, baragenda barabihisha. Hanyuma baravugana bati, ibyo tugira ibi si byiza, kuko uyu munsi ari umunsi w'inkuru nziza. Tugicecekera niturinda ko bucya tuzagibwaho n'urubanza, nuko nimuze tugende tubwire abo mu rugo rw'ibwami. Nuko baragenda, bageze ku murwa barahamagara umurinzi w'irembo, arababwira ati, twageze mu rugerero rw'Abasiriya, nuko dusanga nta muntu ururimo, nawe ugikoma, keretse amafarashi n'indogobe biziritse, kandi amahema ari uko yakabaye. Bazana inkuru nziza agakiza, kandi bari ababembe. Byitondere, Siriya yari yateye, none Isiraheli iragota igihe kirekire, inzara yenda kurimbura Isiraheli. Ababembe ati ni hahandi, kandi ni batanu no guhisha ababembe. Gihazi yahishe, aba nabo barimo barahisha. Unyumvire nawe, Yesu yigeze yabwiriza ijambo rikomeye, ariko ndagira ngo nsabe ijuru nawe ubisabe Imana igufashe kumva aya magambo. Imana iguhagarareho cyane, iguhe kumva aya magambo. Kubera iki? Ngira ngo uyumvire ku murongo wayo. Nuko igice cya 17 umurongo wa 11 muri Luka. Nuko bari mu nzira bajya i Yerusalemu, anyura hagati y'i Samariya n'i Galilaya. Akigenda mu kirorero asanganirwa n'ababembe 10 bahagarara kure, barataka cyane bati, mutware Yesu tubabarire. Ababonye arababwira ati, nimugende mwiyere ku mutambyi. Bakigenda barakira. Umwe muri aba abonye akize agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga, yikubita imbere y'ibirenge bye aramushima. Kandi uwo yari umusamariya, Yesu arababaza aramubaza ati, nimwakize muri icumi, ba bandi 9 bari he? Nawe n'abandi bagarutse guhimbaza Imana keretse uyu munyamahanga. Kandi aramubwira ati, byuka wigendere, kwizera kwawe kuragukijije. Aba bayuda baranga umubembe udashobora gukira. Uyu yari umusamariya aravuga ati, ariko kuko ndakize kubw'ubuntu bw'Imana, mwakijwe n'umuntu kubwe kwizera, ntibyavuye kuri mwe, si no ku mirimo ngo hatagira uwirarira. Nubwo turaba yaremye ituremeye imirimo myiza muri Yesu Kristo, ni gute uwavuye mu mahanga udafite amahame mu mutwe yizera agakira? Uwavuye Siriya yarakize, Gihazi apfana ibibembe, Abayuda bagize amahirwe yo gukirana n'umunyamahanga. Umunyamahanga ati, nagaruka gushima. Urabona ijambo Yesu asoje amubwiye, aba Bayuda bararibwiwe, agasuzugwa n'ubwibone byabo byatuma babyakira. Yesu yigeze gukiza uwitwa Simoni w'umubembe, arangije arareba ati, ariko nk'umuntu wanyije umuzamutura iki? Aramutumira mutekere ibyo kurya byiza cyane ngo amushimire mu bantu yuko amukije ibibembe. Yesu aje amubwira ngo, niwongera gukoresha ibirori nk'ibi, utazongera kumpamagara ngo uhamagare n'abantu bakomeye, ujye utumira abakene, impumyi n'abatagira uko bari, abantu bose badafite icyo wakwitura. Simoni aca bugufi se ngo byemere. Arangije abwira Yesu ngo ahirwa bazasangira mu bwami bw'Imana, abivuga nk'aho afite ibyizere by'uko azahaba, ngo kugira ngo ajijishe, kuko abo Yesu amubwiye yatumiye nta n'umurimo. Yesu ni uwo kugukiza ukamwitura kumugaburira, ugaburira 5,000 ntacyo bakoze, uramushimisha ibiryo. Urumva ikibazo abantu bafite kandi gikomereye abantu, kizaguma no kubakomerera. Nyamara ijambo ry'Imana ni rizima, ni rizima. Luka 4:25, ariko ndababwira ukuri yuko hariho ababembe benshi mu Isirayeli mu gihe cya Eliya, hariho abapfakazi benshi mu Isirayeli mu gihe cya Eliya.
ubwo ijuru ryakingwaga imyaka itatu n'amezi atandatu, inzira nyinshi igatera mu gihugu cyose, nyamara Eliya ntiyatumwa kuri umwe muri bo, ahubwo atumwa ku mugore w'umupfakazi w'i Serefati mu gihugu cy'i Sidoni. Kandi hariho ababembe benshi mu Bisirayeli mu gihe cy'umuhanuzi Elisa, nyamara ntihakizwa n'umwe muri bo keretse Namani w'Umusiriya. Abo mu isinagogi bose babyumvise batyo, bagira umujinya mwinshi, umva ibibembe bafite mu bwonko, aho kugira ngo bumvire ijambo ku murongo waryo, ahubwo uburakari bazamuka. Ibyo yavugaga se bari babiyobewe? Ntibari babizi. Arabereka ko agasuzuguro gakomeye. Abantu benshi barimo barazimira muri gahunda babikinisha, babikinisha ibibembe aho bifashe. Reba akaboko ka mushiki wa Mose uko kabaye kubera ibintu by'ubuhakanyi no gushaka kunegura, no gushaka kunegura uwo Imana yasize. Iyo ritamuhagaraho ni kare kagiye. Ibibembe biri mu bwonko, na bibembe by'uhehesu ufite, na bibembe by'umujinyi ufite, na bibembe ufite byo gukunda imiya ukaba ugipfurika apfurika, na bibembe ufite byo gukerensa abagenzi bawe. Ijuri duhagarareho kandi yiteguye kubikora, kandi Imana irahari. Uwo yakije nawe yagukiza nimba wemera guca bugufi, kandi ukemera ko ubuntu bw'Imana bukora mutima wawe. Reka dushimire Imana ko nawe iheza ugakiza kayo. Abantu nibo biheza, ariko se kugira ngo umuntu aburire amahirwe kuri Yorodani iriwe, Yorodani ufite iwawe iranga n'iki? Reba mu ikarito no ku meza urebe ibitabo hafite, ukaba ugiye gupfa urwagihazi. Shuti muvandimwe, umubembe udashobora gukira ntabwo ari uko hari ibibembe byananira Yesu gukiza, ahubwo ikibazo gikomeye ni ukubaho urwanya iby'Imana, cyangwa se ukabibamo ugashaka kubana n'abantu b'Imana ariko udashaka guhindurwa n'ubuntu bw'Imana. Gihazi yabanaga na Elisa, amwigiraho arareba, ariko biramunanira kwakira ubuntu bw'Imana. Ntabwo abantu bazarimbwa kubera amateraniro make, ntibazarimbwa kubera amatsinda make, ntibazarimbwa kubera yuko bari bonyine. Reka da, inarijye kwikunda, ingeso wikunzeho mu bugingo bwawe izakugora. Ariko dushimire Yesu, ntabwo agira uwanena ngo arwaye ibibembe. Icyaha cy'uburyo bwose n'icya Nikodemu cyarakize, icya Dawidi kirakira, icya Salomo kirakira. Niwagira ubwibone bwangana n'ubwa Nebukadinezari yarakize, wowe urazira iki kutaragira n'ahabo ngabo? Reka Yesu udukunda adufashe, kandi ikibembe uko cyaba kiri kose tumenye ko muri Yesu Kristo harimo agakiza. Niwe kuzuka n'ubugingo, uw'umwiza n'ubwo yarapfuye azabaho. Reka Imana izamure kwizera mu mutima wawe, ikandagize ikirenge mu isezerano ryayo ry'agakiza no kubabarira. Nibyo mwifurije, nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu. Amena. Dushime Imana. Data mwiza, urakoze kubwira ijambo, urihagarikira Imana yacu. Bishoboka ko hari abarimba baryumva nk'uko Namani yatangiye aryumva nabi, bishoboka yuko harimo abantu bakwitambika ndigere ku ntego. Uyobora ijambo mu bwoko bwawe, kandi ijwi ry'Imana rivugaye n'imitima yacu, nk'uko abasirikare bafashe Namani kugabanya agasuzuguro. Mwuka rero dufashe kumva ibyawe neza, mbibifurije nanjye mbyifuriza ngo Data wa twese abiduhere mu izina rya Yesu. Amena.